RedBlue JD. Kuri iyi si hari ibintu byinshi biteye ubwoba. Rimwe na rimwe iyo uvuze ibintu biteye ubwoba, abantu bahita batekereza ibintu bitandukanye bitewe n'icyo yumvise, icyo yabwiwe cyangwa icyo yiboneye n'amaso ye cyamuteye ubwoba. Ariko nanone kuri iyi si hari ikindi kintu giteye ubwoba mu bice bitandukanye by'isi. Icyo kintu ni imwe mu mihanda. Gusa ariko imihanda yose siko iteye ubwoba. Iyo biteye ubwoba niba yubatse nabi cyangwa ifunganye cyane, cyangwa yubatse ahantu hateye ukwaho ku butaka butagira impuhwe cyangwa mu nyanja, ndetse n'ubundi buryo bwose buteye ubwoba ndetse bunashobora kuzana ibyago bikomeye birimo n'urupfu igihe icyo ari cyo cyose. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe urutonde rw'imihanda icumi iteye ubwoba kurusha iyindi ku isi, yanateza ibyago bikomeye igihe icyo ari cyo cyose. Iyi mihanda kugira ngo inyuzemo imodoka cyangwa ikindi kinyabiziga icyo ari cyo cyose, bisaba kuba ufite ubumenyi buhambaye mu gutwara ibinyabiziga. Mbahaye ikaze mu kiganiro, njye nitwa Oscar Dushime. Iyi ni RedBlue JD. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu. Uyu munsi turi kubagezaho urutonde rw'imihanda icumi iteye ubwoba kurusha indi ku isi. Urutonde rwacu reka turuhere ku mwanya wa cumi. Kuri uyu mwanya turasanga umuhanda witwa Skipper's Canyon Road, uherereye mu gihugu cya New Zealand. Uyu ni umuhanda muto ufunganye kandi ugiye wigoronzoye, unyura mu duce tw'imisozi miremire yo muri New Zealand. Ibi bikawugira umwe mu mihanda igoye cyane kuyinyuramo utwaye ikinyabiziga nk'imodoka n'ibindi. Ni umuhanda unyura hagati y'imisozi ihanamye wuzuyemo ibyago byinshi, ku buryo ibigo by'ubwishingizi bitajya byishyura umuntu wahakoreye urugendo imodoka ye ikaza kwangirikira. Uyu muhanda ugenda unyuranyuranamo iruhande rw'imisozi miremire, ku buryo kureba biba bibereye ijisho, ndetse ni n'umwe mu yikorerwamo ubukerarugendo cyane muri New Zealand. Umugezi witwa Shotova unyura mu bibaya by'imisozi nawe uri mu gituma abantu bakunda kujya kwifotoreza. Uyu muhanda impamvu ari mubi, wubatswe n'abacukuzi b'amabuye y'agaciro bahacukuraga, bakaba barawubatse nk'uburyo bwo kwirwanaho, ntibari bitaye ku byo kuwuha ubuziranenge buhagije. Ni umuhanda ufunganye utarimo kaburimbo n'ibindi bibi byinshi bituma urushaho kubera mubi uhagenda n'amaguru. Nuramuka ushatse kunyura muri uyu muhanda wa kilometero 25 n'igice, ibyiza ni uko wazagenda muri za bisi z'ubukerarugendo kandi ukareka umuntu uzi gutwara kukurusha akaba ari we ugutwara. Ku mwanya wa cyenda hari umuhanda witwa Taroko Gorge Road wo muri Taiwan. Uyu ni umuhanda wa mbere mubi ndetse uteye ubwoba muri Taiwan. Taroko Gorge Road ni umuhanda wuzuyemo amakrosi menshi cyane, umuhanda muto ufunganye wubatse ku gasongero k'umusozi na uri munsi y'ibitare birebire cyane byo mu misozi. Ni umuhanda winjira imbere mu musozi hameze nko mu buvumo hagati mu misozi ibamo imiyaga myinshi cyane. Uyu muhanda kandi uca muri parike y'igihugu ya Taroko iherereye mu gace ka Taroko Gorge. Umushoferi utwaye imodoka bimusaba kwitonda cyane kuko imodoka iramutse irenze umuhanda gato yahita irenga umusozi ikaruhukira mu nyanja. Reka dukomereze urutonde rwacu ku mwanya wa munani, aho turasanga umuhanda witwa Karakoram Highway uhuza Pakistani n'Ubushinwa. Umuhanda Karakoram Highway uhuriweho n'igihugu cy'Ubushinwa ndetse na Pakistani, warangije kubakwa mu mwaka w'1979 wubatswe ku bufatanye bw'ibihugu byombi, ari naho wakuye izina ryawo. Ukaba ufite uburebure bwa kilometero 1287, ukaba ari nawo muhanda mpuzamahanga muremure ku isi. Uri mu muhanda wa Karakoram ubasha kureba K2, umusozi wa kabiri muremure ku isi nyuma ya Everest, uherereye ku mupaka w'Ubushinwa na Pakistan. Ubona kandi imigezi ya Indus na Bartolo ikunze kugaragaramo urubura rwinshi cyane. Kugeza n'uyu munsi gukorera urugendo muri aka gace biracyateza ibyago bikomeye. Abakozi barenga 100 barahapfiriye mu gihe cyo kubaka uyu muhanda.
hakunze kuba urupfa kenshi ruterwa no guhanuka kw'ibitare binini ndetse n'ibibuye bikagwira abantu. Hakaza n'ikindi kibazo cy'imyuzure ihambaye iterwa n'imvura nyinshi ikunze kuhagwa. Igice kimwe cy'uyu muhanda giherereye muri Pakistan ntikirimo kaburimbo ku buryo bidakunze korohera abashoferi kwanyuza ibinyabiziga. Tugeze ku mwanya wa karindwi aho turasanga umuhanda witwa 1990 Bent Road to Heaven uherereye mu Bushinwa. Uyu muhanda uherereye muri parike y'igihugu yitwa Tianmen uherereye mu gace ka Zhangjiajie mu ntara ya Hinan mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'igihugu cy'Ubushinwa. Ufatwa nk'umwe mu mihanda ya mbere mibi cyane kandi iteye ubwoba ku isi. Uyu muhanda ufite ibirometero 11, ni umuhanda uviringuye inshuro 99 mu buryo bw'ubufindo hejuru mu misozi iri mu mashyamba hazwi nka Gate of Heaven. Ni umuhanda ugizwe n'imihanda igerekeranye yubatse umwe hejuru y'undi ayifite uburebure bwa metero 200 kugeza muri metero 1300 uzamuka ujya hejuru, ndetse ikunze kuba izengurutswe n'amabisi menshi y'abakerarugendo babaje kwihera ijisho imyubakire itangaje y'iyo mihanda. Ariko nanone uteye ubwoba kuko haramutse habayeho nko kurenga umuhanda imodoka yamanuka iva muri metero 1300 z'uburebure igana mu mpanga. Urutonde rwacu reka turukomereze ku mwanya wa gatandatu aho turasanga umuhanda witwa Lord of Bones, umuhanda wa magufwa cyangwa se Amur Yakutsk Highway wo mu Burusiya. Gukora urugendo rujya muri Siberia iteka biba bigoye. The Lord of Bones, umuhanda wa magufwa, ni umuhanda uhuza Siberia n'imigezi ya Yakutsk, kamwe mu duce dukonja cyane ku isi. Uyu muhanda ntago wubatswe mu buryo bugezweho, ndetse mu gace k'amajyaruguru nta kaburimbo irimo, ukaba ufite uburebure bwa kilometero 1,236. Uyu muhanda uca hagati mu mazi, ukaba warubatswe n'imfungwa kuva mu mwaka w'1932 ukuzura mu 1953. Ukaba ari umwe mu mihanda ikanganye iri ku isi. Uyu muhanda ubamo ubunyerere n'icyondo cyinshi cyane ndetse n'ubukonje buhambaye. Wiswe umuhanda w'amagufwa nyuma y'uko hagaragaye amagufwa menshi y'abantu bahapfiriye mu gihe cyo kubaka. Mu gihe cy'imvura uyu muhanda wawuzuye amazi menshi cyane avanze n'icyondo ku buryo bitorohera imodoka iyo ari yo yose kuhanyura. Iracyari RedBlue JD ukomeje gukurikira, turi kugezaho urutonde rw'imihanda 10 iteye ubwoba cyane kurusha iyindi kuri uyu mubumbe. Ubu noneho tugeze ku mwanya wa gatanu aho turasanga umuhanda witwa Guoliang Tuna Road. Ubwo Leta y'Ubushinwa yanzuraga ko byari ibintu bitari ngombwa cyane ndetse byari binahenze kubaka umuhanda wari gukoreshwa n'abaturage batarenze 300, 13 gusa muri abo baturage bafashe umwanzuro wo kwishakamo ibisubizo maze bubaka umuhanda wa kilometero 12.9 uca munsi y'imisozi hagati y'ibitare binini bihagaze. Uyu muhanda uherereye mu misozi ya Tiahang mu ntara ya Henan. Abaturage bakoresheje ibiturika kugira ngo babashe kubona inzira ica hagati mu misozi mu mabuye manini ahanamye cyane. Kubera kutagira ubumenyi buhagije mu bijyanye no kubaka imihanda, bamwe muri abo baturage bagiye bagwa mu mpanuka bari kubaka bakagwirwa n'ibibuye cyangwa umusozi ugatenguka ukabagwaho bagapfa. Iyo uri imbere muri uwo musozi umeze nk'uri mu buvumo. Icyakora harimo umuhanda mugari ushobora gucamo imodoka ebyiri icyarimwe. Uyu muhanda watwaye imyaka 5 wubakwa wagizwe nyabagendwa ku mugaragaro mu mwaka w'1977. Kubera uburyo wubatsemo n'ahantu wubatse hateye ubwoba byahinduye agace k'ubukerarugendo. Gusa mu bihe by'imvura ni ahantu ho kwitondera cyane kuko haba hari ibyago byinshi biganisha ku rupfu. Ku mwanya wa kane hari umuhanda witwa Jozila Pass wo mu Buhinde. Ntabwo ari wo muhanda mubi wonyine uri mu gihugu cy'Ubuhinde, ariko Jozila Pass ni umwe mu mihanda itakubera myiza kuyigendamo
utabanje kubitegura ndetse no kumenyaho amakuru ahagije. Kubera uburyo umuhanda ari muto mu bugari, imodoka kugira ngo ziusangire zigenda imwe kuri imwe. Jozira n'umwe mu misozi ifatiye runini igihugu cy'Ubuhinde. Uyu muhanda uca muri uyu musozi wubatse munsi y'ibibuye binini kandi birebire bikoze iyo misozi, kandi munsi yawo hari ubutaka bunyerera cyane ku buryo ikinyabiziga gitirimutse gato cyaruhukira mu mpanga. Uyu muhanda ufite uburebure bwa metero 3,528, uvuza agace ka Amidile mu burengerazuba bw'imisozi ya Himalaya n'agace ka Srinagar. Mu gihe cy'itumba uyu muhanda barawufunga kuko urubura rwinshi ruzanwa n'umuyaga rukuzura mu muhanda bigatuma utabanyabagendwa. Iyo uhagaze ahitaruye ukareba muri iyo misozi ushaka kureba uwo muhanda, icyo ubona ni ibintu bisa n'imirongo inyuranyuranamo, uwo niwo muhanda. Ku mwanya wa gatatu turasanga umuhanda witwa Fair Needles Way wo muri Pakistan. Uyu ni umuhanda unyura mu misozi imeze nk'ubutayu, umuhanda ufunganye ndetse mubi cyane, ufite uburebure bwa kilometero 10. Ibi bikawugira umuhanda wica muri Pakistan. Uyu muhanda uteye ubwoba uva muri Pakistan ukagera kuri Nanga Parbat, umusozi wa 9 muremure ku isi. Ni umuhanda w'itaka wuzuyemo ivumbi ryinshi cyane kandi uri hejuru mu misozi no mu bitare binini, ku buryo isaha n'isaha urutare rushobora kuguhanukira rukakugwaho rukaba rwana guhitana. Ikindi, hejuru y'uyu musozi umuhanda urafunganye cyane ku buryo imodoka itahanyura bigusaba gukoresha moto cyangwa igare. Mu gihe cy'itumba uyu muhanda nawo barawufunga kubera urubura rwinshi ruba rwawuzuyemo. Dukomereje urutonde rwacu ku mwanya wa kabiri, aho turasanga umuhanda witwa North Yungas Road cyangwa se nanone Deep Road, umuhanda w'urupfu wo mu gihugu cya Bolivia. Uyu muhanda w'urupfu uhuza umujyi ukomeye wo muri Bolivia witwa La Paz n'umujyi wa Coroico. Ufatwa nk'umuhanda wa kabiri mubi cyane ndetse uteye ubwoba kurusha iyindi ku isi, aho byibura uhitana abantu bari hagati ya 200 na 300 buri mwaka. Uyu muhanda w'ibirometero 61 ufite uburebure bungana na metero 4,572 muri La Paz n'ibirometero 1,188 ku ruhande rw'undi mujyi. Kimwe n'indi mihanda iri kuri uru rutonde, uyu nawo urafunganye cyane ndetse nta n'abashinzwe umutekano baba kuri uyu muhanda. Wubatse hejuru y'impanga kandi ku mpande zawo ntiwubakiye na gato, byibura ngo habe hari icyatangira imodoka cyangwa ikindi kinyabiziga cyangwa senda n'umuntu aramutsanyereye. Ubwo bibaye ni ukuruhukira hepfo mu mpanga. Abantu benshi buri mwaka biganjemo abashoferi n'abanyonzi bapfa barimo kugerageza kunyura muri uyu muhanda. Reka dusoreze urutonde rwacu ku mwanya wa mbere, aho turasanga umuhanda witwa Kilal Tupangi Road cyangwa Himash Pradesh wo mu Buhinde. Uyu ni umuhanda ukundwa n'abantu bakunda gutwarira mu misozi ariko nanone bafite umutima ukomeye. Uyu muhanda ufungura mu gihe cy'impeshyi gusa. Uyu muhanda kandi uca mu bibuye binini cyane ukabungana na kilometero 161. Impamvu ari mubi cyane kandi umeze nabi, wubatswe mu myaka 100 ishize, wubakwa n'abaturage bari bahatuye kandi kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ntiwigeze usanwa. Uyu muhanda ntago ari mugari cyane kuko wanyuramo ijipi imwe gusa, warashaje wuzuyemo ibinogo n'ivumbi ryinshi cyane, kuhagenda uri nko kuri moto bigusaba kunama kuko uri guca munsi y'ibibuye binini ushobora gushiduka wakubiseho umutwe. Ikosa rimwe ry'umushoferi rishobora kohereza imodoka mu mpanga ya metero 610. Uteye ubwoba cyane ku buryo no kureba video y'umuntu utwaye ikinyabiziga ari kuhanyura biba biteye ubwoba. Ngayo nguko ngurwo urutonde rw'imihanda 10 iteye ubwoba kurusha iyindi ku isi. Ni munyenerere
soreza ikiganiro cy'uyu munsi. Mwakoze kugikurikira hano kuri RedBlue JD. Nge ndi Oscar Dushime. Naho utaha, Imana ibarinde. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.